namakuru ababaje namakuru ateye agahinda ibyumvikanye mu karere ka Gicumbi n'ukuri urukundo ni rwiza ariko nanone rubanababaza urukundo rushobora kugukoresha ikintu nabwo utatekerezaga urukundo rushobora gutuma ukora ikintu utarugambiriye bitewe n'ukunda washatse kwitangira bitewe n'ukunda wagusize bitewe n'ibihe byiza cyangwa ibihe bibi mwanyuranyemo rero ibi byabaye ku musore wo mu karere ka Gicumbi aho uyu musore yaje kwiyambura ubuzima bitewe n'ibyo umukunzi we yamukoreye aho yaje kumwanga ku munota wa nyuma ko kandi ngo ibintu byo kubana cyangwa kutangira kwizigamira kugira ngo babane byari bigeze kure ariko umukobwa yaje kumubenga ku munota wa nyuma ibikomeje rero kugenda bibabaza abantu benshi cyane bagiye batandukanye bo muri kano karere ka Gicumbi byinshi rero kuri iyi nkuru byo tuje kugenda tukuramburira mu kanya gato cyane niba ari ubwa mbere nawe udusuye reba munsi y'iyi nkuru urabona ijambo subscribe cyangwa sabone ukandeho nakazugira kaza nako nugasige nako ugakandeho icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya ubu wa mbere mu kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa reka twitse gatonya ubundi tuze tubabwira byinshi kuri iyi nkuru ibabaje kuri iyi nkuru iteye agahinda yongeye kumvikana mu karere ka Gicumbi aho umusore yaje kwiyambura ubuzima bitewe n'uko uwo yakunze yamubenze yamwanze ubundi akikundira abandi birababaje reka nongere mbaye ikaze bakunzi bacu aho tubagezaho amakuru abari maragenda afugirwa mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda natangiye mbibabwira ati urukundo n'urukundo ngo kandi urukundo ruraryoha kuko iyo wakunze ugukunda kandi nanone urukundo nicyo kintu cya mbere kibabaza niyo waba uri umuntu ukomeye niyo waba urinde urukundo rurakubabaza urukundo rukugaraguza gati ibi rero nibyabaye ku musore wo mu karere ka Gicumbi aho ku mugoroba wo kuri uyu wa mbere tariki ya 4 ugushyingo 2024 nibwo bikekwa ko umusore witwa Niyo Nkuru Daniel w'imyaka 20 y'amavuko wakoraga akazi ko mu rugo mu mudugudu wa Gashihwe akagari ka Gacurabwenge umurenge wa Byumba mu karere ka Gicumbi yahuye anyo muti wica imbeba nyuma yo kumenya ko umukobwa bakundanaga yamubenze kandi bari bafitanye isezerano hagati yabo ryo kuzabana umwe akitwa umugore undi akitwa umugabo umwe mu baturanyi baho uyu musore yakoraga yabwiye itangazamakuru ko yakundanaga n'umukobwa nawe ukora akazi ko mu rugo nyuma aza kumubwira ko yamwanze ibishobora kuba byabaye inandaro yo kwiyambura ubuzima uyu muturanyi yagize ati imbarutso yo kwiyahura ngo nuko yakundanaga n'umukobwa umwe mu bantu babanaga nawe mu gipangu aho yakoraga yari yamubwiye ko umukobwa yamwanze ariko ku wa gatandatu ushize yari yarwaye arimo guhirita bamujyana kwa muganga baramuvura aroroherwa ejo akigera mu rugo ashobora kuba yaravuganye n'uwo mukobwa wamwanze bikamuviramo kongera kwiyambura ubuzima wasanga aramubwiye amagambo atamunyura umutima ubundafata umwanzuro wo kwiyambura ubuzima ibikomeje kugenda bibabaza abagendera akarere ka Gicumbi ndetse n'abatuye aka karere ka Gicumbi n'ukuri birababaje biteye agahinda kubona umuntu yiyahura bitewe n'urukundo yakundaga uwo yakunze uyu muturage watanze amakuru kandi yakomeje avuga ko yabonye nyakwigendera amanuka hagati ya 10:00 na 12:00 bikekwa ko aribwo yaravuye kugura ibinini by'imbeba nyuma bumva amakuru ngo yamaze kuva muri ubu buzima yagize ati namwiboneye hagati ya 10:00 na 12:00 zo kumugoroba amanuka birashoboka ko yaravuye kugura ibinini by'imbeba hari umusore
babakora bakoranaga aho mu gipangu yari yagiye kuzana sima mu mujyi avuyeyo akiza asanga inzu yuzuyemo amazi nibwo yarebye uko byagenze aba arahuruje bamujyana kwa muganga banahamagara iwabo w'uyu musore nyuma aza kubura ubuzima ubwo yarasubiye mu rugo. Iyi nkuru ibabaje, iyi nkuru iteye agahinda kandi ikomeje kugenda ibabaza abaturage bo muri kano karere ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange. Yanagarutsweho n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Byumba Ngenza w'umuremyi Toneste, aho yabwiye itangazamakuru ko nabo barimo gukeka ko uyu musore yiyahuye kuko abamugezeho bwa mbere bumvishe aho yari aryamye harimo kunuka umuti wica imbeba. Yagize ati n'umusore w'imyaka 22 ejo yararwaye ajya kwa muganga Ibyumba bamugejejeyo nka saa 2 z'ijoro aza kwitaba Imana. Bari kumwe na we babonaga ari uburwayi busanzwe gusa ngo bumvaga hanuka ibinini by'imbeba aho yari aryamye ashobora kubirya cyangwa yari yateze imbeba. Inzego zibishinzwe zirimo kubikurikirana kugira ngo hamenyekane icyaba cyaratumye yiyambura ubuzima. Uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge kandi wa Byumba yabajijwe kubijyanye no kuba hari umukobwa waba wari waramwanze. Yagize ati nyirubwite niwe wakatubwiye niba afitanye ikibazo n'umukobwa none yapfuye. Ibyo njye nta makuru mbifiteho, turakomeza kubikurikirana kugira ngo tuze kumenya amakuru nyuma. Ubuyobozi bw'umurenge wa Byumba kandi bwasabye abaturage gutangira amakuru ku gihe mu gihe habaye ikibazo cyangwa se hari urwaye kuko bifasha. Ikindi bakirinda gukoresha imiti yica udusimba kuko yangiza ubuzima bw'umuntu. Amakuru kandi agera mu itangazamakuru yatangajwe n'abaturanyi banyakwigendera avuga ko yari yarahaye umukobwa bakundanaga amafaranga mu bihe bitandukanye yo yose hamwe agera ku 300,000 y'amafaranga y'u Rwanda biciye mu buryo bwo kwizigamira kugira ngo bazabane nyuma. Uwo mukobwa akaza kumubwira ko yamwanze ndetse atazigera amusubiza n'ayo mafaranga ngo ahubwo namuve imbere. Ibikomeje kugenda bibabaza abantu benshi bagiye batanga ibitekerezo bavuga ko uyu mukobwa nawe yakoze amakosa ngo nuko nabo batarishuwa neza yuko uyu mukobwa koko ari we watumye umusore yiyahura bitewe n'urukundo yamukundaga. Rero ni ibintu bibabaje, urukundo nta kintu rutakoresha, urukundo rwatuma ukora ibintu byose gusa nyine biravuga ati birababaza kubura ukunda kubura uwo witangiye, ariko nyine niko bigenda mu buzima, niko bigenda mu buzima kuko ushobora gukunda umuntu akakwanga ku munota wa nyuma mujya mubibona n'abantu biteguraga gusezerana ari igihe umukobwa amubenga ku munota wa nyuma. Niyo mpamvu rero urukundo umuntu wese yarubiriye formire. Ndagushimiye we twabanye mu makuru yacu, niba ari ubwambi dusuye reba munsi y'inkuru urabona ijambo subscribe cyangwa sabone ukandeho n'akazugira akazana ko nugasige na kugakandeho. Icyo gihe uzabushimangiye yuko ugiye kujya uwa mbere mu kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa. Mugire ibihe byiza kandi Imana ibarinde.